Banki Nkuru y'u Rwanda yongeye kumanura urwunguko fatizo rwa Banki Nkuru ruva kuri 7% rugera kuri 6.5%. Icyemezo cyo kumanura cyangwa kuzamura urwunguko fatizo ngo ni kimwe mu bifasha igihugu guhangana n'ikibazo cy'umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro ku masoko. President Ngirinshuti William Evans Mutabazi na Joseph Mushimire bateraniye muri inkuru ikurikira. Ubuyobozi bwa Banki Nkuru y'u Rwanda bwasobanuriye abanyamakuru ko ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kwihagararaho ugereranyije n'ibibazo bikomereye ubukungu bw'isi yose muri rusange. Mu rwego rwo kugabanya ubukana bw'ingaruka z'ihungabana ry'ubukungu ku isi zirimo izamuka ry'ibiciro, bumwe mu buryo Banki Nkuru y'igihugu yakoresheje ni ukuzamura urwunguko fatizo igamije kugabanya uyu muvuduko. Mu myaka ibiri ishize urwunguko rwavuye kuri 4% rugera kuri 7.5%, ariko Banki Nkuru y'igihugu yongeye gufata umwanzuro wo kurugabanya rugashyirwa kuri 6.5%. Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda Jean Rwangombwa ashimangira ko hari umusaruro bimaze gutanga. Nubwo tubona instability ntabwo ari twahanura dushya icyarimwe, kuko niyo mpamvu duterana buri gihembwe, ni ukugenda tugenzura uko bimeze, twabona ari ngombwa nta kidasanzwe cyavutse tukongera tukamanura. So n'icyo cyemezo twafashe cyo kumanura urwego rwa Banki Nkuru y'igihugu rwarushingiye ku bukungu bwifashe buhagaze neza mu iterambere ry'ubukungu, ariko n'umuvuduko ku biciro ku masoko nabyo bimeze neza. Izamuka ry'ibiciro ku masoko rikomeje kugenda rigabanya umuvuduko ugeranyije n'imyaka ibiri ishize, kuko kuri ubu ribarirwa kuri 5.1%, kandi ibipimo bya Banki Nkuru y'igihugu byerekana ko bizakomeza kuguma hafi ya 5% kugera mu mwaka utaha 2025. Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda asobanura ko ibipimo bitanga umutekano ku baturage ndetse bikaba ari byiza ku bukungu bw'igihugu muri rusange. Ku rwego mpuzamahanga ibiciro by'ibyo dukura hanze byakomeje kugenda, umuvuduko w'ibiciro waramanutse. So bikaba rero ibyo nibyo ubundi bitera umuvuduko w'ibiciro ku masoko yacu. Ubuhinzi, ibyo dukura hanze cyane cyane nibyo bitera ikibazo cyane. So tubona rero byombi nta kibazo dufite, bigatuma tugira icyizere ko kandi tugikura mu bikorwa nyine by'Abanyarwanda n'abandi bashoramari bari hano mu gihugu cyacu, ko tubona ko imibare dutangaza keretse habaye ikibazo cyo guhindagurika kw'ikirere, imvura ntibone kuko iteganya ryatweretse. Ku rundi ruhande ariko, ifaranga ry'u Rwanda ryarahungabanye ku kigero cya 3.7%, bitewe ahanini n'ikinyuranyo cy'ibyo u Rwanda rwohereza mu mahanga n'ibyo rutumizayo. Ibyo rwoherezayo byazamutseho 9%, naho ibyo rutumizayo bizamuka kuri 6.4%. Ni ibintu nabyo bitanga icyizere ko ifaranga ry'u Rwanda rikomeje kwihagararaho ku isoko mpuzamahanga ry'ivunjisha ugereranyije no mu myaka ibiri ishize, nk'uko bisobanurwa na Sora Kuziyaremye, guverineri wungirije wa Banki Nkuru y'igihugu. Le franc rwandais par rapport au dollar. Ifaranga ry'u Rwanda imbere y'idolari rya Amerika ryabashije kwihagararaho. Kandi iyo tureba mu bipimo byacu, tubona ko no mu mpera z'uyu mwaka ifaranga ryacu rizakomeza kwihagararaho ugereranije n'uko umwaka ushize ryahungabanye ku kigero cya 18%. Muri make navuga ko ifaranga ry'u Rwanda rihagaze neza ku isoko ry'ivunjisha. Nta gitu tugihari cyo guhungabana. Kandi nabizeza ko na Banki Nkuru y'igihugu yiteguye kugira icyo ikora mu gihe haba ikibazo giturutse hanze y'igihugu muri amezi 4 mbere y'uko umwaka urangira. Ibipimo bya Banki Nkuru y'igihugu byerekana ko ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kugenda neza kandi butanga icyizere, nk'uko byemezwa n'inama ziriruka z'abagize komite ya politiki y'ifaranga no kutajegajega kw'imari muri Banki Nkuru y'igihugu. Ubukungu bw'isi yose kandi buratanga icyizere ko buzakomeza kuzamuka kugera cya 3.3%, mu gihe ubukungu bw'ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara nabwo buzazamuka ku kigero cya 4.1% kugeza mu mwaka utaha 2025. Placide Nyinshuti, i Kigali.